Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewe songa Uriya mugabo ndamusanga rero izina aragenda kose. Yampaye, uramenye ako kantu ni kabi. Ndama buriya ari guseka kuko nyirazo. Data. Komeza. Bimeze Bose ko bimeze ute? Mvuye kuragira Ibintu indama. ndi kumva nakoze Aha, naho none- Yenge najya nibo bari kuvuga Oya ngo mana yanjye we, inopfo tujye gutabara ino. Duza arapfuye kavuna. Nta iwacu nta muntu wigeze No, no, yiyahura. sawa, Iwanyu sawa, bariyahuye se? Kigeli, iyo hirya usanga byakomeye urandabura. Wegera. Turashize noneho. Gerayo. We kora ibintu vuba vuba, we umpamagare nanjye kangaragire vuba, ubundi urahita umpa amakuru. Sawa sawa. Yewe bene. Aha, turashize noneho. Iki ni igituntu warayigwanyoka. Mana we, za ndama zitanu zigiye he mana? Mana we, cyangwa zisize muri mana we, none nyisize he mukabutu nose ko mvuye hano ziranguye? Mana we, none magwe ranyike papa ranyike. Kubera iki bagukubise se nagwa bayi? Zinjiye mana we, we mana we, none zino ndama zigiye he dawe? Ayiwe, nose hari ahantu ziseseye si? Ahiwe, ayiwewe, ahuwe, ngiye kuvuga ngo iki dawe, ndama z'abandi damwakagira imana mwe we. Ubaye ikimwa. Komera zebete. Komera. Ahuwe mana we, ndama z'abandi zo mu rugo ndazibuze. Ni zingahe? Indama zingahe? Ebyiri. Zingahe? Ebyiri we. Zingahe? Ebyiri. Ziburiye he? We mana, umve nazize zaraye epfo ku. Njyewe intama zawe. Uramereza ngahe? Uramereza ngahe? Ushaka iki? Uramereza ngahe? Nyine we, icyo ushaka cyose ndakiguha. Nshaka imigenda 15 yo kujya ndahingamo ibijumba. Nda mirima tugiraga mu rugo, nda mirima tugiraga mu rugo. Wowe binyemerere. Mbabarira. Ndewe ntuzinyereka, jye no mu rugo ndaguha ku bijumba. Ku bijumba. Ndabiguha. N'ibijumba mwatetse. Giti. N'umushogoro. Afasha abantu rwose. Hariho n'umushogoro. Urazibonye? Tugende tunyure hano ngwereke ahantu ho zanyuze. Sawa, ndari. A few moments later. Ibintu biba bikaze kugira ngo umuntu ubone undi muntu araje Bande akujyana yitwa ndi inama. umwe. Wabitubwira yitwa ndi? Nawe Tubwire. ari wewe biba bimeze nabi, ni ukuri muteka ni uko. Yampaye nka data, turashize none. Kandi ibyari imikino biravamo ibi. Yego yego yego. Mukomere. Komera mudugudu. Mukomere. Nawe wananiranye mw'iyi karitsiye. Tunaniranye cyane. Niko we Karori. Meneka yego mudugudu. Wambwira ukuntu bakurya intama? Murakoze. Uyu muhungu ndihano nabaye ngimara kujya kuzirika indama hepfo hariya mu gasiza, ako kanya yahise zarazizitura zitamaze n'iminota 30. Mwamumbariza impamvu yanjyanira intama, ni icyo kibazo cyanjye babyeyi. Maye kibaye ikigoryi none. Ngeze banjinja, Ndakibaje kimbuye kimwe. Byose jingiye Yawe yuko mu Cyongereza ndandama ntukireba nigeze mbona ikintu uyu munsi cy'igitera. zose ndaba nini ndayo nigeze mbona nawe umudugudu wari ngaho nawe bikiranura. Karori. Yego mudugudu. Waba ufite umuntu wababonye ndihara ari kuzitira Gusa intama? se. Yampaye nka data, turashize none. Kandi ibyari imikino biravamo ibi. Kamera bahuye yarahari yabihamya rwose. Twahuye we ndihara. Uri gukata amakoni, ugukata mwaya ari amapine, uri kuzikurura ndaho twahuye. Si twahuye. Reka. Twihuriye njyewe, twihuriye peke yake. Arabizi. Twihuriye Arabizi. peke yake. Arabizi. Nari mbari peke yake peke. We Ngenda aho twabaye mudugudu ari kumbekera ko ibintu ngibyo ufatira mu mudugudu bakubekera, sinzi impamvu. Vraiment. Sinzi njye pe, mbaye ndashengeze mu rugo nsanga ngo njyewe ngo ninza ngo mu nama ngo mumbwire ngo uburyo ngo nige indamu. Cece. Nigeze Kundi muri kuburana amahato ngaho, ejo ndi ntiwafashe warongoye umukecuru w'abandi. Yaramurongoye. Umukecuru ariko. Ibyo aguha ubutomuka. Reka reka. Mu gitondo Reka nabafatiye mbigire ibanga. umukobwa runaka. Reka reka, murambekera. Indama yanjye yivemo tujye mu bindi. Murambekera pe. Dufashe n'intama z'abandi. Reka reka, ibyo nge mbijyamo ryari? Ntabwo ndi kumva njye n'ibintu nuko mwatari nabyo. Namwe muri ababyeyi, muri ababyeyi. Reka name ndi kugenda ahubwo. Uragenda ujya he? Uri kugenda ujya he? Njye ikimba Uragenda ujya he? impamvu ibyo muri kuvuga byose ni imvabusha, nta na kimwe kizima kirimo. Ceceka aho ngaho weho. Nshingiye ku byo amategeko ahana abajura nkamwe, ndebye ku murongo w'120 uri munsi y'itarasi yo hasi, itarasi ryo hasi mu migende 120 yo muri Nyakaninda. Uko mwaca imigenda kose, ibyo ngibyo ntabwo birimo. Rwose babyeyi. Ntabwo cyabyumvikana. Mwarakoze, muzi guhana, muzi guhana. Twaratoye abayobozi. Ukigira ikinani mw'uyu mudugudu. Mbaye ikinanite, mbaye ikinanite. Wewe Karoli, Yego, murakoze. uri umuntu Babyeyi. w'umusore. Oh. Murakoze, Uyu murakoze. Ndihara tumusabiye igihano cy'inkoni 120. Murakoze nuko. Yego, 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 yego. Bakwica nuko. Ni gute, ni gute njye mumbwira ngo barambika izo nkoni zose ndani ibintu nigeze murandenga? Hejuru wewe, shyira amabuno hejuru, gira vuba. Umva. Yari cyaratujengereje. Hano ndabi ngo niyo umudugudu. Ni ngeya, ni ngeya. Ganira ya nkoni y'umudugudu. Ndari bari. Ute nyumba kumiwe. Ndari. Yute isimbukana ngo niyo umudugudu. Bacice. Abasha bakwice. Abagore Wowe, wowe. Ibitoki by'iwacu warabimaze. Uramukubita inkoni na Ibitoki by'iwacu warabimaze sha.